Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe. Imana iguhe umugisha aho uri hagiye hatandukanye. Ndahamya ntashidikanya ko waramutse neza uyu munsi ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 7 2024. Mu muco wacu TV ngenda umushakamba tuje mu makuru yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru turi buhere ku nkuru nziza yuko intare za Sarambwe zamaze gufata ahitwa Bibwe. Bibwe, umujyi wa Bibwe zamaze kuwinjiramo. Rero ngira ngo hari abantu benshi babaye Bibwe, mwarimu hakumbuye cyangwa se mukeneye kumenya amakuru yaho. Nuko ku munsi imirwano yatangiye ku munsi w'ejo yarangiye, rero intare za Sarambwe zifashe Bibwe, zahirukanye FDLR zari zarahagize indiri ikomeye cyane. Na makuru turi buze kugarukaho mu kanya mu buryo burambuye, turi baramburire FDLR ahantu iri, ndetse no muri ibyo bice hafi aho ni naho hari umukuru wabo perezida wa FDLR Victoire Rumuri, niho ari wa musaza batwara mu ngobyi, kuva bamukura mu bamutwara mu ngobyi bamuhungisha za Nyanzare. Ubwo bakoze ibishoboka byose bamuzana kumuhisha hariya muri ibyo bice bya Bibwe higiyo. Ariko impamvu FDLR yibanda muri Bibwe nayo turi buze kuyikugarura kuyikubwira, cyangwa yibanda muri ibyo bice byaho ngaho. Si ibyo gusa kandi, hari amakuru nanone ashimishije aturutse mu bice bya Kinyandonyi, aho intare za Sarambwe zamaze kubaka ikiraro. Turi bubereke video muri buze kuyireba ibasobanurire, mwirebere ibyiza bihari, murebe ukuntu umunyamabanga we Muventura akaba ari na umunyamabanga wa AFC ari we Benjamin Mbonimpa, ari kumwe na Colonel Nzenze, ari kumwe na Lieutenant Colonel Wiringoma, ndetse na Bahati. Urebe ukuntu bahaye ibyishimo abaturage aho bahuje ibice bitandukanye, bakora ikiraro cyubatswe mu mezi abiri gusa kandi gikomeye kirambye. Ibyiza Muventura ikomeje gutanga. Turi buze kureba n'andi makuru atandukanye. Nizere ko umeze neza cyane. Twongere twiyumvire abana bacu, tushimira intare za Sarambwe ku byo ziri gukora. Babandi baririmbye bati turi intare za Sarambwe, gikoko official ati intare za Sarambwe. Twaje kurwanya rikomeje gukorerwa bakongoma, twanze guheranwa n'ako gahe, tuzabura tubwirirwe ariko ntitwemere. Ubona ababyeyi bari kwicurwa rubozo, ubona abana bato bari kwicurwa rubozo, ubona abasaza bari kwicurwa rubozo, ubona abakecuru bari kwicurwa rubozo, abana b'abakobwa bari kwicurwa rubozo, abana b'abasore bari kwicurwa rubozo. Ibyo turabyanze tubyamaganiye kure. Ati n'intare za Sarambwe, ngira ngo mbashimira cyane ko twagereje ku 11,000 aho twayisanze. Murahibuka mu minsi mikeya mu cyumweru kimwe tugejeje twongeyeho 3,000. Ni ibintu bishimishije cyane, mbashimira cyane. Dukomeze nibura tuzayigeze ku 2020. Muri iyi numvishemo ikirango cya Traxilaya, umwanya wanjye Traxilaya, Imana iguhe umugisha. Na studio yawe ubwo nayo nyine bayiyoboke, da Traxilaya studio iri hari i Nyamirambo kuri 40. Indirimbo wayikoze neza rwose, nkushimira de Traxilaya, umwanya wanjye. Indirimbo wayikoze neza cyane. Aba basore yitwa umusore Gikoko official, mwarahuje mukora inganzo, mukora umuziki uryoshye cyane. Nizere ko iyi ndirimbo iri gufasha abantu bari ku rugamba, bari gusengera Muventura, iri gufasha abantu bari hirya no hino bafatiye ukuboko kw'iburyo, bafatiye iry'iburyo Muventura. Ubwo ndavuga ababyeyi by'umwihariko,
Dukomeze rero tushyigikira iyi ndirimbo izagera ku 2020 abuvanganzi wacu Empire mukore subscriber igikoko official nawe mu musange mukore subscriber ni byiza cyane rero biradushimisha iyo abana bateye imbere kandi mwabigezemo uruhare n'abana bari mu nkambi ariko bavuze bati natwe tuzatanga ubufasha bwacu nubwo tutari ku rugamba ariko inganzo yacu izapfasha abari ku rugamba reka noneho mbabwire yuko twa turi kumwe na muganga Mico Myiza nk'ibisanzwe muganga ukuvura indwara zitandukanye zihangayikishije uyu munsi yaba bana yaba bakuze yaba basaza yaba abasore bose basigaye ugira kukumva ngo barwaye diabete kumva ngo imivuduko y'amaraso cyangwa pressure bafite ibibazo bitandukanye ariko impamvu nuko sinavuga ngo impamvu niyi kuko umuntu agira impamvu ituma arwara ariko ikiza tuzanye nuko ubuvuzi bushingiye ku bimera 100% by'umwihariko imiti ikomoka mu Bushinwa niyo izagufasha muganga Mico Myiza rero muri Prime Herbal Clinic azagufasha nimero ya telefone 0782920576 ubundi umuhamagare cyangwa se umwandikire niba ufite iki kibazo cya diabete umuvuduko w'amaraso imitsi stroke amaso impyiko indwara z'amagufa umugongo n'ingingo amibe amara hemoroide igifu umwijima arimo na hepatite B ibinure ku mwijima asima sinezite ibihaka indwara z'imyororokere kutabyara kutagira ubushake buhagije imbaraga mu gutera akabariro infection ibibyimba kuringaniza imisemburo ubwiza bw'inanga n'umuvuduko wazo imikorere myiza y'udusabo twinanga kuzibura trompe kongera imisemburo kuvura infection prostate ndetse n'ibibyimba byibasira abagore mu nda ibyara no mu mabere n'ingaruka zo kwikinisha uyu muganga wacu agufitiye food supplement zituruka muri Malaysia, China, India ndetse na Philippines uyu muganga rwose ushobora no kumwandikira ngo akugire inama nabyo birashoboka cyangwa ukamuhamagara witinya kumuhamagara witinya kumwandikira kandi ufite ikibazo amaza kuvure nimero ya telefone ni 0782920576 hari Eric driver mu mujyi wa Kigali niba ukeneye kugenda aho hantu hatandukanye muri weekend ufite ubukwe se ushaka kujya mu bukwe mu buryo buri privé kandi bwiza utaje umva mu buryo bwiyubashye buri discipline ni Eric driver niwe uzagufasha igihe uri mu biruhuko mu Rwanda azagufasha ajya gutwara kujyana ushaka mu buryo bwiza umuntu uri discipline cyane kandi mu modoka nziza Eric driver rero kandi ntazaguhenda nimero ya telefone ni 0783333 1790 no kuri WhatsApp aba ahari reka tuhite tuhera amakuru yacu kaduhera makuru yacu mu bice bya Kinyandonyi aho inari za Sarambwe zatashye tubanze turebe ibyo M23 ivuga byiza yazanye iri kugeza ku baturage murumva koko ibi bintu hari uwabyihererana twanabyita inkuru nziza rega twanabyita inkuru nziza ngira ngo ifoto y'ikiraro murayibona iyo ni ifoto y'ikiraro ubona ko ikiraro cyakoranwe ubuhanga rwose bagakoresha sima ihagije kigaragara hano rwose nta muturage uzongera kurara Kinyandonyi cyangwa hakujya ya Kinyandonyi atabashije kubera ibibazo by'imvura ikiraro cya Kinyandonyi muri grupo ya Bukoma ku muhanda wa Kiwanja Ishasha cyubatswe n'abasirikare ba ARC Armée Révolutionnaire Congolaise aho ubwo nyine bafatanije na n'umutwe wa politique wa M23 cyangwa se cyama cya M23 aho rero ku munsi wejo basuwe cyangwa cyatashwe ku mugaragaro na Benjamin Mbonima umunyamabanga wa M23 ndetse n'ushinzwe finance cyangwa se umunyamafaranga wa M23 ariwe Bahati Erasto Musanga ni ikiraro cyubatswe mu gihe cy'amezi abiri kuva ku itariki 6 z'ukwa gatanu kugeza ku itariki 6 z'ukwezi kwa karindwi iki kiraro rero ubu kirakora neza ni nyabagendwa nk'uko cyatashywe n'abanyamuryango ba M23 abayobozi bakomeye bari mu M23
usibye kandi abona kubwiye bari bahari Benjamin Mbonima ndetse na Bahati hari kandi na Prince Mpabuka administrateur wa Rucuru Prince Mpabuka yarahari usibye Prince Mpabuka kandi hari umuyobozi wa G2 ushinzwe ubutasi muri M23 Colonel Nzenze akaba hari Colonel Jeff akaba hari n'umuvugizo M23 mu bya gisirikare Lieutenant Colonel Willy Ngoma ngira ngo murabyibonera reka noneho mbereke ama video tumekuja na porte parole militaire unamsikiaka kwa maradio ama kwa maaudio kwenye internet mtandao Lieutenant Colonel Willy Ngoma awasalimie habari yenu Amen. Na tumekuja na ministre wetu wa finance unamusikiaka jina kamarad Bahati Erasto naye wasalimie njoo mkubwa wa chama la husika na vitu vya maendeleo na uchumi na ekonomi na naongoza wa komersa wote kusudi wafanye kazi yao vizuri na wasalimie habari yenu sawa ndio mko na usalama asante sana Mungu walinde Na tunakuja na administrator wa territoire ndani ya chama yetu unasikia chama yetu ni bwana administrateur Prince Mpabuka angaliki kijana sana mumuone mumsalimie Rukmaya Bukoma jambo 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 Ngira ngo iyi ni video ya mbere kambere kandi video ya kabiri barimo bafungura cyabatahikiraro kumugaragara Turakomeje n'indi video. Jambo yenu. Jambo akaja Kinyandoni. Kama tunafika hapa leo ni uongozi wa chama yetu imetutuma hapa. Siku mingi magari zilikuwa zinashindwa kutembea kwa njia hii kwa barabara hii na kufika hadi kwa maeneo ambayo sisi tunadhibiti. Wa mwingine umukongomani nibo muri aba bantu bo muri ibice no bamaze iminsi baririmba ngo Kongo itajengwa na sisi wenyewe rwose igihugu ni sisi wenyewe kimeze neza kiraryoshye murabona izi video ngufi ya mberetse ngira ngo zirabereka uko ibintu bihagaze zirabasobanurira uko ibintu bimeze byose ni ibintu bishimishije ku ruhande rundi ni ibintu bishimishije cyane nini byo kwishimira usibye kuvuga ngo birashimishije ku baturage bahari ariko nini byo kwishimira ku muntu wari we wese aho waba uri hose yagiye atandukanye niba ushishikajwe no kumenya amakuru ari mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibikorwa birivugira amagambo make ibikorwa byinshi reka tujye noneho kwifatwa rya bibwe aka gace rero ka bibwe na agace ubundi umuntu avuze bibwe ntabwo navuga ngo ahavuga honyine avuga ahubwo bibwe ikajyana n'ibindi bice birimo za Nyange birimo za Katsiru birimo za Kivuye ni bice umuntu ashobora kuvuga ajyaniye hamwe ni nabwo byumvikana neza umva ko bikunda kuvuga ngo Nyange bibwe ukaba wagera n'ahantu hamwe n'ahantu hamwe hegeranye nkuko ushobora kumva umuntu avuga imisozi yo mu Rwanda yegeranye ngo jari jabana kwaje no musozo umwe ariko hari jari hakabana jabana ngayo nguko rero nuko naho bimeze ni imirwano ku munsi wejo yatangiye ariko igikomeye cyane cyo kubabwira nuko hari indiri ikomeye cyane ya FDLR ahangaha hari indiri ikomeye cyane ya FDLR
kuko uko bigaragara nkuko ndetse namakuru abitwemerera nuko hari aba kuberako General Byiringiro Victor Rumuri ariho yashinze ibirindiro reka mvuge ko ariho aherereye ku musozi witwa Nyagisozi niho aherereye ngo ni mu mashyamba na hantu h'amashyamba ariko uko umuntu areba ku ikarita ibigaragaza nuko ari gusanga uwo musozi waho ariho wa Nyagisozi uriho General Byiringiro munsi yaho hariho za Kavumu na Birihi ugasanga nanone uhereye Mpati ukajya Nyange ukajya za Kitso na Bibwe muri ibyo bice byose na ahantu FDL zari ziri mu rwego rwo kugira ngo zirinde zizere umutekano wa Nyagasozi niba ari Nyagisozi ahariya uriya mwanzi cyangwa umukuru wabo ari ariko abantu baravuga ko hari indi misozi iri muri ibyo bice nayo irimo aba FDL nk'ahitwa Kanyempinya ni umusozi ngo ukomeye cyane ubwo ndumva munsi yaho ngo bumanuka za Nzandurumo na Rukweti ahanga hakaba hari umu FDL witwa Nyabikeri ukomeye cyane hari umusozi nanone witwa Karumu naho nawo uriho aba FDL n'abanyatura hakaba undi musozi nanone witwa ndumva ari Kasima hari FDL n'umunyatura witwa Mutaberwa ibyo ni ibice byose bize twavuga ko bikingira biprotectinga birinda uwo musozi uriho president wa FDL ariko ikiza niba mu Ventura yageze bibwe koko ariko n'ukuri wabitubwiye ntabwo yatubeshya kuko ejo imirwano yari ikomeye cyane muri biriya bice bya Nyange bibwe nkuko narimaze kubikubwira sinamakuru yacu cyangwa y'imboni zacu gusa ahubwo ni namakuru yanitangarijwe na biriya bitangazamakuru byo muri Kongo aho byavuze neza ko Nyange Katsiru nabibwe aho hose hari flow y'intambara ikomeye cyane M23 rero ni ngombwa kwihirukana aba FDL niye mpamvu aba FDL bayikomeyeho ni hafi y'amashyamba cyo ni cyambere ikindi haba ibiryo hera ikintu cyitwa amateke haba ikintu cyitwa ibiryo wongere ngo haba ibiryo rero murabizi ko aba FDL tujuru babana n'iki baya hantu hibereye ibiryo ntabwo bashobora kuba hano badashobora kubona ibiryo vuba haba amateke n'ikintu cyitwa ibitoki ubwo rero urumva nibyo barimo barya ariko intare za Sarambwe zishobora kuba zamaze kubibakuraho ubundi bagashwiragira mwari amashyamba Byiringiro natagwamo ubwo nyine umunsi uzaba utageze intambara yo ku munsi w'ejo muri ibi bice yari ikomeye cyane kuko yajegije cyane FDL kugira itakaze centre cyangwa umujyi wa Bibwe ni ikintu gikomeye cyane kuri yo bitewe n'uko Bibwe ni hafi cyane y'uwo musozi wa Nyagisozi ku buryo n'abahazi bo bari cyangwa abandi bari kwemeza yuko ubu deja Byiringiro yaba yamaze guhungishwa kugira ngo rebe ko atagwa mu mutego w'intare za Sarambwe zitamucakira mu yandi makuru aturuka muri biriya bice bitandukanye cyangwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo afitanye isano n'intambara nuko ku munsi w'ejo Monisco yamuritse abasirikare 400 ba FRDC yatoje ngo yahaye imyitozo ihambaye ariko nureba kuri iyi foto ukareba ukuntu aba FRDC bagenda urabona ko rwose nta kigenda nyine ubwo bije y'amafaranga yo kubatoza n'ibindi yarishyuwe ariko abangaba ntango bazagarara imbere y'intare za Sarambwe ngira ngo ifoto urayibona abo bambaye imyambaro ya FRDC na ba FRDC abo bambaye ingofero z'ubururu casque bleu ndetse banambaye imyenda yindi idasa n'igikara nk'iy'abakongomani abo ngabo n'abatoza babo ba Monisco
nawe mbwira irantambuko y'umuntu ukifite confidence utarasonza dasonzeye ku rugamba utakubiswe n'imbeho y'ishyamba utagize ikintu na gitoya astragoringaho usibye guhabwa imyitozo bakamuha ibiryo akarya gahaga umbwire iyi ntambuko n'inkandagiro ye nibishobora kuzagarara imbere y'intare za Sarambwe niyo mpamvu biragoye pe bashaka bakemera ijambo Koffi Olomide yavuze Koffi Olomide ndaza gusubira mu ijambo rye nkuko mbona mu bitangazamakuru biri kuvugwa yagize ati nta ntambara ihari turi gukubitwa inshyi bari kudukorera ibyo bashaka niboneye amakamyo aza yidegembya nta muntu yahagarika nabonye abasirikare bacu bajyanwa ku rugamba n'amamoto ndarira nta ntambara ihari turi gufatwa nk'abana mu ntambara iyo urashe atubundi mu ntambara iyo urashe nanjye ndarasa ngaho mbwira uyu muntu utambuka gucya gisoza imyitozo azi neza ko ari gufotorwa yarangiza agatambuka kuriya ngo azahagarara imbere y'intare za Sarambwe bizagorana cyane harandi makuru atandukanye tukishakisha cyangwa tukigenzura turibuze kubagezaho mu makuru yacu yo kumanywa kwa aya makuru yacu naya mu gitondo cyangwa amakuru yacu ya nimugoroba biraterwa n'igihe amakuru turi buyashyikirire ijana ku ijana turi buhite tuyabagezaho nk'ibisanzwe murabizi ko duhora turi update igihe inkuru isohokeye tuhita duyikora tukayibagezaho reka mbashimire rero mbifurize kugubwa neza no kugira amahoro na mahirwe guhirwa kuri uyu munsi muhahe muronke ni amakuru yacu ya mu gitondo ku itariki ya 11 z'ukwa karindwi 2024 ngende umushakamba Maurice.